Hile keve mwenye mnyitozo itegura imechini biri mchino wikipe jugu ya Benin itele kipe jugu ya Lesotho doele kumyiteguro na wakwe ni mazafi miti tano ni mnyiteguri mezi ute mnyiteguri mte muka mri kampu ya ni mnyiteguri meze neza tukiteguri neza tulakura neza na wakwe mri rusanji mnivise meze neza muka mba chinyu meze neza na chivazo hanyuma rika tukura kuhino mchini biri na wakwe kuwe nda mri chango se mnyoboru rutonde hariko no mjeguwa na makipe sanga imechini biri mwaya chini ya murugo mjeguwa na makipe hanze mtuza limara babgiri intego mufite kuri ubu ngubu nizi yabako makipe yose muri rusange abakomeye na kipe nimwe bayoroshye muri Afrika navuga ko kugyango n'intsinzi ikipe itigwe neza cyo kipe meze neza niba ashaka kubona intsinzi nako kubganje mutuza bidasanzwe tubwira nimwe bisanzwe tubwira gahunda imaje zishize so nako kubganje buryo umukinyi ari determine ameze neza mu mutwe intsinzi rabone ko yagenda gose iraboneka keve murayoboye itsinda ririmo Nigeria ririmo Afrika y'epfo ibihanganye bya Afrika umugiye gukina na Benin ndetse na Lesotho ni mwa mwumva ko noneho ari udukipe mugiye kunyuraho ya ikibi nuko twakira ara twumva ko twamaze kugera twifuza kugera gusa kubonye navuga ko turagera twifuza kugera nturahagera kuko turacyafite akazi kenshi ko gukora nuko kubwanje ngo ni motivation twagize izi match mike twakirinye izayishye twakirinye navuga ko byatumotivye byatwiretse ko byose bishoboka muri football na kipe ikanganya muri Afrika igikuno ko yumeze neza bateguwe neza kwango modeli nziza muri groupe intsinzi iraboneka sanga ko bwanje nka wagariye abandi tumeze neza kandi amwe ni manzi nziza zizaboneka yego ase keve kuva watangira gukina ikipe y'igihugu bisa nkaho ari ubwa mbere nimba tutibekira uratubwira ikipe y'igihugu y'u Rwanda iyo bo yitsinda wenda abantu bajya bavuga ati ikipe y'igihugu y'u Rwanda mu ndirimba yana bigaragaza ati bakomeza batsinda ariko nyamara ntabwo intsinzi iboneka ariko kuri ubu ngubu musa nkaho wenda bitandukanye n'ibyatambutse hambere ubundi bisobanuke ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda kuba iyo bo yitsinda ya football ni ibiye navuga ko football ari ibiye kuko umunsi bimeze neza je bikamera nabi navuga ko twa tuyobe intsinda ari kwangu turi mu biye byacu tumeze neza suko ari bidasanzwe twakoze ahubwo ni mentalite zahindutse spirit igahinduka umutoza kazi na filozofiye tukayikurikiza kandi bakinnyi bashije kumva filozofiye y'umutoza birorwa cyane sababu ko bwanjye nta kidasanzwe nuko turi ibihe byiza kandi ibyo bihe byiza tugomba kubikomeza kugira ngo umusaruro ukomeze uboneke umutoza avuze ko ari gushaka ibyangombwa bya leta izamu Elija uramuze mwarahuye uri muri Rayon Sport ari muri Bugesera bamwe aravuga bati ntabwo byari bikwiye bagahamagaye abanyarwanda uhagaze hehe hanyuma ibyangombwa bye bibonetse n'umukinnyi wabafashe iki sinabijyamo cyane bya Elijah kuko umutoza ajya guhamagara umukinnyi yamukurikiranye azabona ko ari cyamufasha so kubona ko n'umukinnyi mwiza abibonye adufasha kuko ntabwo yaje no kuko adashoboye yaje no kwashoboye cyangwa kubwanje naronka bibonye azadufasha kuko nabandi bose na umukinnyi umwe ukina mu kibuga twese ni ugufashanya no kongera kufashinya bi aho mugenzi wacu na niwe so navuga ko bwanje nabo ni byangaza dufasha kuko nuko niko atabibona atabibonye arabahari bancuti nabandi bazakina babonye iki gikuru nuko dusenyera umugozi mwe tugashaka izo ntsinze hanyuma ko giti cyabo soje amasezerano hanze aha sinzi niba byumva huri muri campo mwe babataragiye abandi bati yatsa amafaranga ngo bareyo bayateranye urabyumva ibyo bintu bihagaze hehe ukuri kwabyo nuko ya muri sport narasoje kandi budimwe ikipe y'igihugu dufokasinze kuri match dufite ziri imbere izo byiri ndabona ko byanjye na Rayon Sport nk'uko mubivuze na amasezerano afite muri Rayon Sport so turi mu biganiro ari ni uko n'ibyo bwanjye na Rayon Sport mu biganiro n'andi makipe yanze sinavuga ko ya yaho bizagenda neza niyo nzajya tumeze neza muri groupe tumeze neza muri camp urabona twageze muri lokale tumaze mafi minsi 5 ndi kubona tumeze neza nta kibazo yego rika tugari kwiyona noho ku myitozo y'umutoza kipe y'igihugu imyitozo imeze ite noho tugiye mu kibuga kubijyanye n'imyitozo imyitozo iragenda neza cyane kubera ko turi kuyikora umunsi ku wundi turi kugenda dukora imyitozo nayo iri kugenda neza cyane muri kuganira iki muri kampu nk'abakinnyi bayoboye itsinda batoza ni iyihe disikuru barimo bababwira mwebwe abakinnyi murumva ko bishoboka ku gikombe cy'isi mwakijyemo umupira nta kidashoboka iyo mwese mubyumva mukabyumva kimwe babishoboka kwa kabakinnyi ni bamwe iyo rero mu biganireho kenshi mwa mwumva ko bishoboka kandi birashoboka hari amakuru ya Lesotho cyangwa Benin umutoza aratangira kubaha nk'ama video cyangwa namwe byo mukurikira ku ruhande ama ekipa meza atwe ku ruhare rwacu nk'abakinnyi ari byo tuba dushaka kugeraho ntanubwo ari ngombwa wenda abatoza bafite ibyambo ntanubwo ari ngombwa kubyinjiramo ariko twe nk'abakinnyi wenda uruhare tubigiramo byo kureba wenda izo ibyo bihugu ko ari bibiri tukarese birashoboka tukareba aho imbaraga nyanye wenda zabo ziri
akaba ari twe dushyiranye izacu nyinshi rero nitwe nk'abakinnyi turabikora kenshi.